turabasuhuje mwe mudukunda mugakunda ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana rinyura kuri channel Ijuru Ntirikorerwa TV ritambutswa n'ab'Imana yagiriye neza ikabaha gukiranuka kwayo, tukaba turi mu isi twizeye ijuru mu buryo budasubirwaho. Turabasuhuje kandi turabashimiye ko mudukurikira, mukomeze munatuganirize, mutubwire namwe icyo iri jambo riba ryabamariye. Ngewe uvuga ni Emile Nshimiyimana, nkaba ndi umwana w'Imana mbikesha kwizera Yesu, nkaba ndi umukiranutsi by'iteka, iwacu akaba ari mu ijuru. Ndi kumwe n'abandi bene data tugiye gusangira muri iki kiganiro. Ndagira ngo babibwire mpereye kunyegereye, ubundi dukomeze kwishimira ibyiza bibonerwa muri Kristo Yesu. Amen. Amazina yanjye ni Muhanuzi Filipo, nanjye nshimiye Imana kugera hano muri studio z'Ijuru Ntirikorerwa, aho tuvugira ubutumwa bwiza bw'ukuri cyangwa se ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu. Nanjye ndi umwana w'Imana rero, ndi intungane nk'uko Imana ibiduhamya, kuko niyo yatubyaye. Kandi nyine kuko Imana yera ibyara n'abera. Ibyo bintu byanejeje umutima wanjye. Muri makineza y'Imana nanjye yangezeho, ndi umwana w'Imana umuziranenge. Imana ikomeze kuduhana umugisha n'abadukurikira kugira ngo dukomeze kungurana. Murakoze. Ndabasuhuje nanjye ni Ndabavunye Eugenie. Shimiye Imana ko tugiye kubana muri iki kiganiro. Imana ihimbazwe. Ngewe rero basuhuza, navutse ndi umunyabyaha ariko ku bwa Yesu ubu ndi umukiranutsi, ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Imana ihimbazwe. Nitwa Ntahonamusanga Porotazi, umunyabugingo urazwa ubugingo bera twataramye, nkaba ndi intungane imbere y'Imana mbikesha ko Yesu yanyimanye akancungura, nkamwizera ngacungurwa n'amaraso Yesu Kristo. Ndi umuziranenge, ndi umutagawa, ndi umutahajuru, nta rubanza mfitanye n'Imana kuko Imana yanyemeye mbikesha Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe. Nanjye amazina yanjye ni Musabyimana Yozefu Mugisha, ariko ndakijijwe. Namenye neza ko Kristo Yesu yaje mu isi, akimara kuza mu isi amena amaraso y'igiciro cyinshi, ndetse muri ayo maraso niho nakuriweho urubanza rw'ibyaha. Nkaba ndi umwera, ndi umuziranenge, ntagawa mu maso y'Imana mbikesha icyo gikorwa Kristo Yesu yakoze. Imana ihimbazwe. Mana Data, mu izina rya Kristo Yesu turagushimiye ko watwemeye. Warakoze kuducunguza amaraso y'igiciro cyinshi, kubera ko waje mu isi ukemera gupfa urupfu rubi ndetse rw'agashinyaguro, ukamena amaraso y'igiciro cyinshi. Muri ayo maraso tugakurwaho urubanza rw'ibyaha. Turi hano imitima yacu igushima, turi hano imitima yacu iguhimbaza, kubera ko yakuwemwo umwijima. Hano rero turi, hari abaduteze amatwi ndetse hari n'abari kutureba, nabo turabasabira kugira ngo imitima yabo yugururwe, kugira ngo ibashe kwakira ibyo ugiye kutunyuzamwo binyuze mu ijambo ryawe, kugira ngo ubwo bumva ijambo ryawe abo ryakijije bakomeze kunezerererwa muri ryo, ariko n'abatarakizwa nabo bakizwe, kugira ngo tuzafatikanye guhimbaza Imana. Mwami, sinkubwira ngo uzubane natwe, kuko nzi neza ko n'ubundi uri kumwe natwe. Uhimbazwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe ko iduciriye aka kanzu ko kuvuga ibyayo. Mba numva ari iby'igiciro. Kuba wemererwa kuvuga iby'Imana ari nayo ibivugira muri wowe, ubwabyo numva biguhaye agaciro. Bavuze mu byanditswe byera mu butumwa bwiza ibya kiriya cyana cy'ingamiya cyatwaye Yesu. Mu by'ukuri ngo kigeze mu murwa bagiye basasa imikindo kugira ngo gitambuke. Ariko biriya byose ntabwo kwari ukucyubaha, ahubwo bubahaga uwari kuri cyo.
natwe rero navuga nti turaba igiciro ariko hashingiye kuvugira muri twe, Amen. hashingiye kugendera muri twe, hashingiye kukorera muri twebwe. Uyu munsi nk'uko iteka duhora tubabwira ibishya mutamenyereye kandi muba mukeneye kumenya, turagira ngo tubasobanurire ibijyanye n'umurimo abantu bakunda gukora bavuga ko bakorera Imana w'uburirimbyi. Hari abantu benshi b'abaririmbyi badukurikiye, hari ababaye bose, hari abateganya kuba bo, kandi bavuga ko baririmbira Imana. Ariko se ntibyaba ari ikibazo uwo murimo uramutse warawukoze Imana ntigiraho ibyandika? Ntibyaba ari ikibazo uramutse uwukora Imana idafite aho ibyandika? Ntibyaba ari ikibazo uramutse uteganya kuzawukora ariko Imana idafite aho izandika ibyo bintu? Turagira ngo tubafashe gusobanukirwa, mumenye ese ninde wemererwa kuririmbira Imana. Ngiyo sije y'umunsi tugiye kubasobanurira. Turagenda twifashishije ijambo ry'Imana, ikigamijwe ni ukugira ngo ibyo abantu bakora byose babikore ariko bihura n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Amen. Ikaze nanone bene data kugira ngo dufashe abadukurikiye. Yego. Kadusome ibyahishuwe 14 umurongo wa 6 n'uwa 7. Hanyuma Imana igenda iduha ibindi bisobanura aya magambo. Haranditse ngo ibyahishuwe 14 umurongo wa 6 n'uwa 7. Nibi ni ibyahishuwe Yohana, hari ibyo yabonye rero yanditse. Nuko mbona marayika wundi agaruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Aha rero buri wese ibyo Imana imuhishuriye kugaragariza abagomba guhimbaza Imana no kuyiramya, tubonye ko nabubaha Imana. Ubutumwa bwiza bw'iteka bwabwiwe abantu kugira ngo bubahe Imana. Umuntu utaramenya ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bumuha uburenganzira bwo kuririmba, nk'uburenganzira bwo guhimbaza Imana, akaba akiri mu gasuzuguro atubaha Imana. Imana ko yaremeye gutanga umwana we w'ikinege Yesu Kristo, ngo umwizera wese atarimbuka, adacirwaho iteka, ahubwo abona ubugingo buhoraho. Akaba akiri guhiga ubugingo buhoraho, yangiza agatinyuka akaririmba, agatinyuka akaramya. Njye ku bwanjye numva uwo muntu afite ikibazo, kuko arimo kuramya yarasuzuguye Imana, yarasuzuguye, yaranze kwemera umwana wayo, kandi yaravuze ngo umpakana hano mu isi no mu ijuru nzamuhakana. Twakomeza. Yego. Nta munyabyaha waramya Imana, kubera ko n'abagiye batubanziriza ariko b'abakiranutsi bahimbaje Imana ariko arabera. Kubera ko umutima udatunze Imana ntushobora guhimbaza Imana. Yego. Umutima uri mu mwijima ntushobora kuramya Imana. Dawidi abivuga muri Zaburi y'103, murongo waho wa katuharebe. Zaburi y'103 ku murongo waho wa 2 haravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka. Yego. Ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba.
amen icyo nshaka kuvuga amen amen Dawidi ari kuvuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka, yego ntiwibagirwe ibyiza Uwiteka yakugiriye. byo Iyo abantu bavuga ko baririmbira Imana bakanavuga ko batazibagirwa ibyiza Uwiteka yabagiriye, navuga ko iyo umuntu atari yatunga Imana, atari yagira Imana, ataramenya Imana, we ibyiza abyita nk'inzu. We niyo aririmba, abaririmba avuga ati mutima wanjye uhimbaza Imana, ntiwibagirwe inzu yaguhaye muri uriya mwaka watambutse. Oya, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, kuko Dawidi umutima yaratunze. Dawidi yari umukiranutsi, yego icyo ni icya mbere. Ibyiza Uwiteka yamugiriye byose yarakwiye kubanza kuzirikana Imana yakijije ubugingo bwe kugira ngo butajya mu rwobo rwo kurimbuka. Mbese nyine turakomeza tugenda tureba, ariko abantu baririmbye bari batunze imitima imeze gute, ko bahimbaje Imana. Mose ko yaririmbye na Miriyamu akaririmba, bakaririmba bamaze kwambuka inyanja itukura, bakamuririmbira bati Uwiteka ashimwe kuko ifarashi n'uwihetse abiroshye mu nyanja. Mose yari muntu ki? Mose tubona ko yari umukiranutsi. Miriyamu tubona ko yari umukiranutsi. Dawidi tubona ko yari umukiranutsi. Wowe rero utari wamenya uburyo ki Imana yagize abantu abakiranutsi, ngo umutima wo guhimbaza Imana, kuko guhimbaza Imana biture muri wowe, ubwoba bwo kurimbuka bugende, umenye igikorwa Yesu yakoze, nushaka uririmbe, nushaka uhogoze. Nk'urugero rumwe, hari umuririmbyi nzi, ndamuzi, araririmba cyane abantu bakanamwemera, ariko njye namuteze amatwi maze gukizwa. Nanjye kera hari ukuntu najyaga mwumva nkagira ngo azi kuririmba rega, ariko najyaga ngira ngo n'umuhanga, nkagira ngo Imana aramuhamagaye, ariko indirimbo yaririmbye nahise koko menya ko hubwo nta mutima uhimbaza Imana atunze. Yararirimbye ngo hari impamvu Imana izatwibuka, nuko twakoze neza buri munsi tudacogora, we akanatita akanahogoza. None nanjye nibajije, se hari impamvu Imana yakwibuka umuntu nuko yaba yarakoze neza kuko buri munsi adacogora? Ako nakagizemo ikibazo. Nyamara ariko abamwumva bumva ari umuririmbyi w'umuhanga uzi kuririmba, wahamagawe n'Imana. Dore ko ariko nabo banabyita ati ndirimba muri korali ya kabiri nahamagawe n'Imana, mfite umuhamagaro wo kuririmba. Ariko turebe, niba udatunze umutima, niba utari umukiranutsi, niba utari umwera ngo umenye amakuru y'igikorwa cyakozwe ku musaraba, nta nubwo ahubwo wemerewe guhimbaza Imana. amen. Mu Befeso 5 umurongo wa 19 20 haravuga, sinzi niba nahasoma cyangwa mwabanza muka, haravuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, mubiyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nk'uko Mugisha yarabisobanuye, aba bantu babwirwa gukora ibi n'ibandi. Gisomye mu rwandiko turi gusoma rwa Befeso, aho rutangirira mu gice cya mbere, ubona ko ari abera bari batuye muri Efeso. Umuntu ashobora kubuza agafata uyu murongo agasoma ibi ngibi akavuga ati ntubona mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, agahita avuga ati ntubona ko Imana idusaba kubwirana zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, ariko ni bande bagomba gukora uwo Imana irimo kubisaba? Ni ukuza mu gice cya mbere cy'uru rwandiko, ugahera ku murongo wa mbere. Pawulo wagizwe intumwa ya Kristo Yesu nk'uko Imana yabishatse, ndabandikiye mwebwe abera bari muri Efeso bizera Kristo Yesu.
ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana data wa twese no ku mwami Yesu Kristo. Urabona ko mwebwe abera bari muri Efeso bizera Kristo Yesu. Nahariya bavuze ngo tujye dushimira Imana kubw'ibintu byose. Ariko bagiye gusoza baravuga ngo mwizina mubishimira mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni muri iryo zina. Hatabayeho kunyura muri iryo zina nta cyava ku muntu ngo kigere ku Mana. Mu yandi magambo Kristo niwe wakuyemo urusika rwari hagati y'umuntu n'Imana. Nge icyo mbonye hano kandi nuko burya koko dukwiye kuba dushimira Imana no kubw'ibintu byose. Nta nubwo twaririmba indirimbo z'amashimwe gusa z'uko twakize urupfu rw'iteka. Bivuze ko mu baduhimbira n'indirimbo ko bavuze n'ibihimbano bya mwuka ntacyo bitwaye no gushyiramo n'amashimwe y'ibindi byose Imana igenda ikorera abana bayo. No kubw'ibyo yaremye no kubitanga izuba no kuba itanga imvura no gushimira Imana kubw'ibintu byose. Ariko cano ituma bigera ayo mashimwe agera ku Mana ni Kristo Yesu. Kristo Yesu rero yaduhuje n'Imana ate? Nuko yafashe ibyari urusika ibyadutandukanyaga n'Imana ari byo byaha akabituvanaho akabyishyiraho, hanyuma akanahabwa igihano twari dukwiye guhabwa. Bigatuma rero noneho twemererwa natwe gushimira Imana. Ahandi ngo Imana yaduhaye umwuka wayo utuma ngo dutaka. Umwuka niwe utakira muri twebwe uvuga ngo aba data. Tukisanzura ku Mana, tukayiririmbira, tukayishimira, ariko tubikesha nde? Tubikesha Kristo Yesu. Mu yandi magambo rero uwemerewe kuririmba ni uwamaze kwizera Kristo wamukuye urubanza rw'Imana. Kuririmba muri iryo zina, gushimira Imana muri iryo zina, gusenga muri iryo zina, nta kindi ni ukwemera kw'iryo zina muri Kristo. Ngo muri Kristo niho Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo. Muri ubwo bwiyunge rero aho niho natwe twegerejwe Imana, aho niho natwe twemerewe kuririmbira Imana, aho niho twemerewe gushimira Imana kubw'ibintu noneho byose, ariko binyuze mu cyo Yesu yagize ute yadukoreye. Hari n'ahandi mu Baheburayo mu gice 13 hari aho bavuga ngo tujye dutambira Imana ibitambo byishimwe. Mu gice cya 13 ku murongo wa 15 naho tuhagere, turagere ngo turebe n'ubwo butambyi nyine bw'abera dutamba ibitambo byishima. Uzumva nyine ngo hari indirimbo zo gushimisha Imana, ariko ni bande batamba ibitambo byishimo? Nuko tujye dutambira Imana iteka igitambo cyishimwe tubiheshejwe na Yesu, aricyo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Nakomeje gushimira Imana ku magambo yahishuriye umuvandimwe Mugisha yo muri Zaburi. Biragaragara ko koko abagomba gushimira Imana, abagomba kuramya Imana nabahawe ryashimwe rya wa murage w'ijuru, n'abafite bwa bugingo buhoraho. Mbese muri make n'abafite wa mutima, sibyo? Nibo bemerewe kuramya Imana, nibo bafite nicyo bashima. Reka ntabwo waramya Imana utarayishurirwa ko ijuru ari iwanyu, ko ijuru ari igihugu cy'iwanyu. Nese wayiramya yishimira iki? Ariko no ngo abamaze kwizera bino bintu, bakizera ko Imana yabahaye ijuru nk'umurage w'abana, nibo bafite guhora bashima. Yewe wayiramya uryamye, wayiramya uhagaze, wayiramya amaboko yayazamuye, wayiramya uko ubyumva, kuko nyine gushima nuko abera, gushima nuko abamaze kwizera, gushima nuko abejejwe. Uwo kuvuga ngo uraramije Imana mu kanya ukabanza ngo reka mbanze niyeze, ngo mbere yuko ndamya Imana ngo reka tubanze twiyeze ibyaha by'ukuri, aho ngaho ntabwo uramenya
ikigutera kuramya Imana. Umunyabyaha nyine. Ugaragaje ko uri umunyabyaha nyine, ntiwanasenga buriya, ntiwanasenga, ntiwanaganira n'Imana, kuko gusenga no kuganira n'Imana. Ntiwanasenga, ntiwanaganira n'Imana uri umunyabyaha, kuko ngo isengesho ry'umunyabyaha ni kizira imbere y'Imana. Ubwo n'abemerewe gusenga Imana, n'abemerewe kuvuga izina ry'Imana tuvuga, ni abamaze kubyagwa nayo, ni abera berejwe muri Kristo Yesu. Rero kuramya ni ukwacu, guhimbaza ni ukwacu, kubyinira Imana ni ukwacu, kuko dufite impamvu, ni uko abera, kuko twe dufite impamvu zirenga 1000 yuko Yesu yagize gute, yatugiriye neza. Kuko rero duhaye ibintu by'ubuntu bikaturenga. Hariho n'abasigaye badutuka ngo turi abanyabuntu, ariko nyine birakaduhama. Turi abanyabuntu. Nese umunyabuntu si utanga byinshi, byaraduhamye. Rero kuko twagiriwe ubuntu tugahabwa iby'agaciro, yewe tutari kuzahabwa n'imiryango ikomeye cyangwa se guhabwa n'igihugu, ariko tukabihabwa n'Imana. Ariko n'ibintu bikomeye, guhindurwa abana bayo bera nk'uko nayo yera. Ese nidutaramye iyo Mana, kuramya rero uko abera. Uzi ko umuvandimwe ku ijambo yishuriwe hano mu Baheburayo, urumva hano bavuze ngo igitambo cy'ishimwe tubiheshejwe na Yesu ari cyo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Ari amagambo avuga ngo kuko nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo usibye izina rya Yesu. Urumva uwamaze kumenya ko muri iryo zina rya Yesu yakuweho urubanza rw'ibyaha n'ibindi. Hakuriya Miriyamu yavuze ati iyi farashi n'uwo yari ihetse Imana yiroshye mu nyanja, kubera ko we n'ibindi bintu byose bikoretse byo mu buzima abantu bareba, ntabwo we ahita yumva nabyo bikozwe n'imbaraga z'Imana ishobora byose. Yumva icyambere Imana yamukishije muri iryo zina, imwemerera muri iryo zina, niyo ashima abashima muri iryo zina, n'ibibaye abona bikorekeye muri iryo zina, ku buryo hari n'abavuga ngo kuramya ngo ni ugusimbuka kuri abantu mbona basimbuka bagashaka no gukubitana n'imigeri njya mbabona. Ishimwe rishingira ku gikorwa cyakoretse mu mutima, ku buryo noneho icyo cyakoretse kiduhesha no gushima n'ibindi nk'uko umuvandimwe yarabivuze. Ariko ntushobora gushima inzu utaramenye ko ijuru Imana yaritangiye ubuntu. Ntushobora gushima abana, iryo ngiryo n'ubundi abantu bose baba barisangiye. Ariko ishimwe ry'uko wakize urubanza binyuze muri iryo zina rya Kristo Yesu, noneho umunwa ni imbuto koko zihimbaza Imana. Nabonye na Petero aricyo yavuze kindi. Yego. Yaravuze mu rwandiko rwa mbere mu gice cya 2 umurongo wa 9, ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Amina. Biragaragara rwose ko abantu nyine bemerewe guhimbaza Imana, bemerewe gutambutsa iri shimwe, ni abantu bamaze kumenya neza ko bavuye mu mwijima, bakaba barinjiye mu mucyo w'Imana witangaza. Abo nibo bonyine bemerewe gushima Imana, cyane ko tubona ko nyine icyahadukuye ari Kristo. Kandi nk'uko mwene data yaramaze kubivuga, n'ubundi mu Bakolosayi havuga ko icyo tuzakora cyose n'icyo tuzavuga cyose dukwiriye kugikora mu izina rya Yesu. Kubikora rero mu izina rya Yesu ni cya gihe uba waravanywe na Yesu mu mwijima, warinjijwe na Yesu mu mucyo witangaza w'Imana. Nanone hano muri Petero muri kino gice n'ubundi cya 2 ku murongo nk'uwa 12
havuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Bigaragara ko umuntu utari wagendererwa adahimbaza Imana. Yego. Ariko noneho bikanagaragaza ko uwamaze kugendererwa bimutera guhimbaza Imana. Ntibisobanuye ngo uhaguruke uririmbe gusa. Huya umuntu wese wagenderewe n'Imana ku bwa Yesu burya ubuzima bwe buba buhimbaza Imana. Ushobora no kurya ukarya uhimbaza Imana, wakwambara ukambara uhimbaza Imana. Mbese igikorwa cyawe cyose ubonye noneho uburenganzira cyangwa uciriwe inzira yo kujya ugikora mu izina rya Yesu, kandi noneho icyo ukoze cyose kikajya gihimbaza Imana. Cyane ko ubundi ni na Imana yari yaremeye umuntu, uretse ko kubw'icyaha umuntu yari yaramaze kuva aho ngaho, ariko ku bwa Yesu twongeye kugarurirwa amahirwe y'uko icyo dukoze cyose cyaba ari cyo guhimbaza Imana. Hari naho wari uvuze mu kanya mu Bakolosayi naho twasoma 3:16 na 17 haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose, mwigishanye muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Amen. Kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora mujye mubikora byose mu izina ry'umwami Yesu, mushima Imana Data wa twese kubw'uwo. Kimwe mwene data yavuze dushima Imana Data wa twese kubwande kubwa Yesu. Urumva ayo mashimwe yose, ibyo bihimbano bya mwuka, izo zaburi bigomba gushingira ku cyo Yesu yakoze. Atari iyo nzira nta guhimbaza Imana guhari. Hari n'ahandi muri Yesaya ndibwira havuga mu gice cya 61 havuga ngo kugira ngo bahere kuba bibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka kugira ngo bimuheshe icyubahiro. Hari n'igihe abantu bavuga ngo bari guha Imana icyubahiro, ntimureke tuyihima cyubahira Imana iragiye, nimuyongere oya bakiyora ngo bakagikora. Icyubahiro cy'Imana kiba mu butaka. N'abamarayika baririmbye hashingiye ku gikorwa Yesu yari akoze. Nko mu byashuha harabivuga. Igice cyaho cya 5 ku murongo waho, wenda mpere nko kuri uyu murongo waho wa 5 wa 6, nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima 4 no hagati ya babakuru umwana w'intama ahagaze usa n'uwatambwe, afite amahembe 7 ariyo myuka 7 y'Imana atumwa kujya mu isi. Ku 9 nuko baririmba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose n'abo mu ndimi zose n'abo mu moko yose n'abo mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe, ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Urumva nabo baririmbiye Yesu, baririmba bati ni wowe ukwiriye, ko wakoze igikorwa cyo gucungurira Imana abantu, ubabariye abantu ibyaha. Urumva natwe iyo turirimba, umuntu utazi rwose mu by'ukuri, umuntu utarigeze wizera ubutumwa bwiza, ngewe navuga ngo kuririmba ni rya jambo rivuga ngo banshimisha iminwa ariko imitima yabo ikamba kure. Ni nko gusakuza pe, ni nko gusakuza, ariko ibyanditswe bivuga mu nkureho urusaku rw'indirimbo. Kuko mu nkureho urusaku rw'indirimbo zabo. Hari naho umwanditsi yanditse aravuga ngo
ni muri Yeremiya avuga ngo ni kuki abakiranirwa ngo bagubwa neza ngo warabateye bashora imizi ngo barakura bagira imbuto nyinshi ngo ariko bakure y'imitima yabo. Urumva umuntu yanaririmba akajya anaririmba Yesu ukajya ugira ngo aranamuzi akaririmba, ariko kubera ko umutima we Imana iba iri kure yawo rwose imbere y'Imana aba ari nk'urusaku. Muvandimwe, wenda tugenda tunagana ku musozo, njye maze kubona ko Imana yagiye iduha umurongo muri iki kibazo twagerageje gusubiza abadukurikiye, kijyanye n'indi ukwiriye guhimbaza Imana. Twagiye tubona ko ari abera bakwiye guhimbaza Imana, bakayitambira ibitambo byishimwe arizo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo ku bwa Kristo. Urumva rero umuntu wese ufite iryo shimwe ashimira Imana ku bwa Yesu yemerewe kuritambutsa, yaba ari mu ndirimbo cyangwa atari no mu ndirimbo. Hanyuma ariko bavuze ko tunahugurana mu izo ndirimbo, bivuze ngo dushobora gukoresha indirimbo dushimira Imana, dutambutse ibitambo by'ishimwe, ariko tubasha no kuzikoresha zirimo impuguro zo guhugura abera. Abera rero nibo babasha guhugurana hagati yabo. Ariko hari ikindi nacyo ntabura kuvuga, abantu bajye bavuga ngo ni abavugabutumwa mu ndirimbo. Reka mvuge ngo ntiwavuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo utari wanizera ubutumwa bwiza, kandi nta bundi butumwa bwiza bubaho keretse ubu tubabwira, bubabwira uburyo Imana yiyunze n'abari mu isi muri Kristo Yesu, ntiyabikiye abaraho ibicumuro byabo. Niba ukiri umunyabyaha, ibyo wavuze wita ubutumwa bwiza byose warabeshye, kuko ibyo wabwiye abantu ni ibyaha nabyo, kuko umuntu atanga icyo afite. Ubasha kuvuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo niba wanabuvuga utaburirimbye. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ubutumwa bwiza uvuga bwakabaye ari ukubwira abantu nawe cyagukijije. Niba uri uwera umuziranenge ku Mana ubikesha Yesu, ni nawe wabwira abantu uburyo umuntu aba uwera ku Mana bikesha Yesu. Hani kuririmba ibyo bintu, curanga ukoresha imirya na za neberu z'imirya 10 uvuga ibyo bintu. Niba byaragukorekeyeho, niba bitaragukorekeyeho, icyiza hari aho ijambo ry'Imana rivuga ngo kwegera ukumva biruta gutamba ibitambo by'abapfapfa. Nanjye niryo nabwira umuntu uri gukora batazi icyo bakora. Nanjye nicyo nabwira umuntu udukurikiye utari waba uwera, niyegere yumva uburyo umuntu aba uwera. Namara kuba uwera nibwo nawe yagiye aririmba izo ndirimbo z'ubutumwa bwiza. Niba hari ijambo mubafitiye musezera urifite ku mutima ntarigendane. Hari igihe tuganira gutya haba hajeho ikintu wumva udashaka gucyura, wumva ushaka guhereza inshuti zacu, ntiwagicyura rero. Nicyo inama nagira abakuriye kino kiganiro ni uko mbere yo kuririmba banza uba uwera. Yego. Kuko uwera n'ubasha kuririmbira Imana, yego, ndetse akabasha no kuririmba akoresheje amajwi ndetse n'inanga mu mutima we, hanyuma akabisohoresha umunwa, Imana ikanezerwa. Ariko icyo wakora cyose uri umunyabyaha, igiti kibi ntabwo gishobora kuvamo ibyiza, imbuto nziza zashimisha Imana. Rero abantu nibemere icyo Yesu yakoze kibagira intungane, biveho bareke kurwanya Imana, bakora ibyiza byabo batabanje kwemera ibyo Imana yabakoreye. Amen. Yego. Imana ishimwe. Yego rwose. Abaririmbyi yego rwose bakunda kuririmba, yego, nibabanze bizere Yesu. Yego. Nimwizere Yesu, mumenye neza ko mwakuweho urubanza rw'ibyaha n'amaraso ya Kristo Yesu. Kandi ibyo tubabwira si ibikorwa nona, ni igikorwa cyarangije gukorwa kera, ahubwo ni inkuru nziza tubabwira ngo mubimenye namwe mubyizeze imitima yanyu.
noneho mujye mwaririmba mujye mwahanika muririmbe noneho n'ibyo kuririmba ahubwo muzaba mwanabibonye ntimuzaba mukiririmba indirimbo z'amazimwe umuntu utarakizwa aririmba n'amazimwe ati ikigeragezo kiraryana oya kikarusha inzara yitoya burajya bukongera bugacya oya wamaze gukizwa noneho aririmba indirimbo zabera ko ku kazi aho harimo kuririmba cyangwa harimo inyuro nizo nyuro n'amazimwe yavugaga reka soze nanjye mbwira abera twagaragaje neza twabonye n'ijambo ry'Imana ribitwereka neza ko aribo bagomba kwegura inanga bakaririmba namwe bera bo mu isi mwebwe mfura za data ibyo bihimbano bya mwuka nimubizane tubihurize hamwe dukomeze kuramya bivuye ku ndiba y'umutima umutima uticira urubanza umutima wakuwemo kurimbuka niwe ugomba kuramya Imana niwe ugomba no kuririmba hanyuma tugakomeza tukanezerwa Imana ibaho umugisha mwese rero abadukurikiye ariko namwe bene data mwitanze kugira ngo bishoboke ko ikiganiro gitambuka mwese turabashimiye ariko dushimira Imana hejuru ya byose iyo idushoboza gukora uyu murimo wayo ku bwa Yesu Kristo twavuga ngo amahoro y'Imana rero abane n'abera bayo ku isi yose none iteka ryose amen.